Bebe, nakoze sibyo kutishimye, kutishimye. Ndumva mfite ubwoba. Noneho ibyo byo Nka kumfata brother nka wanjye. brother wawe cyangwa ubushuti busanzwe, ibyo reka tubivemo. Ndashaka kuba honey wanjye. Can you be my honey? Ase wasinze ibiki? Ntabwo nigeze nsinda, baby. Nose si wowe nirirwa mbwira ko mfite boyfriend? Uwo mu boyfriend wawe mureke. Ayi, ntabwo byavamo. Ikibazo rero, niwanga kunkunda nziyahura. Niwanga kunkunda nziyahura, kuko ndakureba nkakubonamo ishusho y'umukobwa wazambyarira abana mu gihe Ubundi kizaza. nahereye kare nkubwira ko ibi bintu uri kunywa sinzi icyo bagushiremo. Ubwo bivuze ko urimo uranga komeza love. Sha, mfite boyfriend. Ushaka Ntiwite inda yawe. Inda yande? Yawe. Njyewe? Njyewe inda yanjye njyewe? Wowe. Akugira ubwenge cyangwa? Niwe uri kumbwira gutyo. Njyewe umunota umwe notesheje niwe wahita umbwira ngo naguteye inda? Kose kuki muhinduka gutyo? Oui, sawa, karibu. Bu none? Sawa. Meze neza. Ameze neza. Mani ko wabaye mwiza. Cyane se. Kumana injwe maze nari nakumbuye. Ingo. Byadanje. Nari nagukumbuye. Oya, nose ko watinze? Sinzi utuntu nabanje ntajyamo. Utuntu babanje wajyamo se twambwiye ni ibihe? Ese urumva nava mu rugo nta kintu nkoze? Wari uri gukora ibiki? Utuntu two mu rugo nabanje nategura kugira ngo nubwo nza. Udukenyera. Se wowe kubaze cyane. Nyine mbwira, urabona njyewe nabyutse, ndangije ndagutegereza ndakubura, ubu nawe ngiye no guhita njya kwirebera match. Ese ukwerera kuza mu gitondo? Nose kubera icyo tutari kubuje kumno, reba igihe nagutegerereje gusa. Urumva koko tubwizanye? Oya bebe, tubwizanye ukuri. Sorry. Ikindi gihe nzajya nza kare. Ndaguca amande, yego. Yawe urambabarira. Oya, nabyo kukubabarira. Sinsabye imbabazi. Oya, ntabwo mubabarira. None se? Ntabwo wabinkora. Tumeze neza. Yameze neza. Ariko naraye nkurose. Kuki? Naraye nkurose nyine, ni iki ushobora guseka neza? Mbu, ase kumbona ufite amasoni menshi, ufite amasoni menshi. Shawapi. Watukuye amaso nkanjye. Ni ibitotsi. Ibitotsi se baraye mu biti? Baraye mu biti? Nyine naryamye mbura ibitotsi. Wari uri kuvuga ko bari ibintu bari kuvuga. Oya, subiza, sinabikora. Sinzi ko mukunda. Ntabwo nkibizera, ntabwo nkibizera. Mbwiza ukuri mani, mbwiza ukuri basi. Ndabizi, ariko rimwe na rimwe ntabwo njya mbyizera. Tubyizera. Ntabwo njya mbyizera mani. Ejo bundi hari umuntu twahuye, arangije ahita ambwira ngo ngo dore ka kajyama gateta mu baby. Mbanza kugira ngo ni blague, gusigaye unca inyuma. Oya. Usigaye unca inyuma kandi. Ntabwo nabikora pe. Kandi wowe Sinabikora. nzagukoma. Oya, ntabwo naguca inyuma. Vugisha ukuri. Ni ukuri. Byizere. Byizere. Bwa mabiso. Oya, uranyibye. Oya, ntabwo nkwibye. Uranyibye bebe. Ntabwo nkwibye. Nta None se, isoni kweri. Mama ameze ate? Mama ameze neza. Ameze bye fresh, wabaye cyiza. Ase wowe uswagira n'ubwa mbere mbonye. Ni ukuri njye nyine always nkunda kuba nahora mu maso yanjye uhoramo, ntugutandukanye n'ababebi bose twakundanye. Sinzi impamvu nyine rimwe na rimwe mwana nta nubwo njya niyakira ko dukundana. Ni ukuri. Turakundana kandi ndagukunda cyane. Hari igihe mba numva naguca inyuma. Yeyeyeyo. Oya nyine. Oya. Hari igihe mba numva naguca inyuma, kutambaza kuguca inyuma muwera. Nkaba naguca inyuma nkakundana n'undi muntu musa nyine mu mutima wawe nyine usa nkawe basi. Oya. Usa nka nyine. Uzaguma ari njyewe. Nawe nyine ubundi njye mbakunda muri babiri. Njye nande? We n'umutima wawe. Oh. For sure, igihe nakubona mu maso, basi mba ndi mu mutima wawe. Kandi uzahahora. Nzaha, urabyemera? Cyane. Njya nishima umunsi nyine nzaba mbona dufite utubebe, kakwita mami, ngiye kanyita Daddy. Gusa nikanyita daddy nk'akadadira. Oya. Eh? Uzaba uri daddy. Abana banjye. Eh? Warabikibuka. Uko ngufite. Zibonga. Twese sibyo? Nguhegeze. Si ubu hari icyo mfatara? Ntacyo. Kubera iki? Mvuye mu rugo, ndumva nta kintu nkeneye. Ufashe iki mu rugo? Mu rugo nafashe agafanta. Ko Tanzania warabizi neza ko hano ihari? Warabizi neza ko hano hari Nari fanta? Sure? Ese mujya muyibura? Eh, ubu ntayihari. Sha, Ubu ntayisha. Mwebwe ntabwo muyibura, ndabizi ko mutayibura. Yego, serious, nari ngukumbuye. Sha, nyine ngukumbuye. Kumana injwi. Mbwira akantu. Yego. Gusa pe, unarebye. Ndebye iki se? Impamvu nanatinze, hari ibintu ndimo mu rugo. Mu rugo se uri mu biki? Sha, ni ibintu byinshi, nuko nanze kukubeshya, ndavuga reka Bishatse mfate kuvuga mu akanya gihe gatoya. Bishatse kuvuga mu gihe guhita ugenda. Ndagiye. Sebo wagiye. Sinakubasha se nkaza nkamara Aka iminota kanya? mikeya? Aka kanya? Mfite byinshi ndimo, ahubwo nzagaruka hari mu gitondo kare. Basi reka ku cyumweru uzansure twirirwane. Ntaribi. Kugesha ukuri. Ntaribi. Bebe, uzaza? Nzaza. Sure? Nzaza, ahubwo bayikanyihute. Okay, ndabona nanjye amasaha nayo mfite agiye kugera nyine, nkahita ngenda, ako ku cyumweru nyine ndagutegereje. Nzaza. Kandi uzabizirikane, uzaza niteguye. Sawa, ntari. Bye. Sawa, genda rwiza. Ntacyo. Eh baby, ko watinze se? Long time. Nose wowe uhora mu nzoga? Eh, none ubwo wategereza umuntu gute kandi ari ku kabari utarimo uranywa n'agacupa buke buke? Nose bimeze bite? Ni neza, nta kibazo kabisa. Ah, muri iyi minsi urakeye. Sha, sinzi. Wagira ngo usigaye woga amata. Sinzi pe. Nose umeze neza? Meze fresh kabisa, si ubibona se? Ndabibona. Nongeye nabonye kinywaji safi, mpita mera neza kurushaho. Ntabwo se harya unywa gake? Si fanta se, si ubizi? Si wakinywa inzoga? Reka reka. Abantu Inzoga batanywa ni inzoga ko izanyu. nta vibe mukira, abantu batanywa inzoga ntabwo baganira Inzoga ni neza. izanyu. Ntabwo muganiriza nabi se? Ntabwo baganira neza. Waiter! Waiter sha! Karame karame, boss. Zana uno mukobwa fanta. Asundi boss, we mwereka urukundo, mupfundurire ewana. Mwiteho fresh. Ikintu nagira aba waiter b'iki gihe, muba mufite urusaku. Ibyo ninde ubikubwiye? Oya, mwiteho. Zana se open sha, ufungure. Ase boss, ndabona iri kure, reba nawe ukuntu ugerageza bikurikirane. Abakozi b'iki. Wagira ngo binkura umugi. Uyu nguyu wamuzana mu kabari kawe kweri? Reka nguhe cyangwa upfundure, ndumva byakaze. Byakaze. None se kumpamagaye igitaraganya ni ubuhoro? Oya, ntabwo ari igitaraganya. Ahubwo numvaga nkumbuye kuba naganira nawe, urabizi ko warashize igihe kinini tutabonana tu. Ibaze ko numvishe sinza nirukanka, nahise ngo hari ikibazo ufite. Eh, oya, nta kindi kibazo. Uzi ikibazo nari mfite se? Ni ikibazo cy'umutima wanjye, umutima wanjye usigaye urwara. Urwaye umutima? Ariko uburyo urwaye Yo! Meze bite, man? Ah! Mutaka, injira, ntari man. Meze neza se? Wakerewe gace. Kaze murebe utuntu nari ndimo man, ntabireba. Uri mu duki se? Ntari man. Kaze murebe. Wakina video. Gusa Cheers, wanyereje cheers. None nziza cyane. Kote nonse wakerewe gato. Utaroga se byagenze bite? Oya man, nta n'ibirenze nyine. Ngiye mu kadusha, ahubwo nuko nyine baby wanjye avuye hakunsura gaceza. Sibe neza rero. Avuye ko Siga afite umubaby se? Gaceza se numuzi man. Wa mubaby nigeze kubabonana ejo bundi. Barakundana se? Njye nagiraga nizarenge zanyu. Oya, ariko nyine kiriya kibaby man cyarangoye bya danger. Ako nyine ni ibintu biba biri aho ngaho, uko yakugora kose. Man, njye naby'urukundo man ntabwo nkigikunda tu. Ese uriya mwana wawe umubeshya? Kibi man, ibintu byo gukunda narabiretse njye. Happy. Mufite iyihe gahunda se? Umva ukuntu bimeze. Njye nabuze umukobwa twakundana bya nyabyo. Kandi waramubonye. Wapi, kiriya kibaby ni ukugira imirenge man. Ikintu ngiye nshaka ni gutya nyine bikarangira. Sha, nawe usigaye warananiranye. Dore impamvu man, ibibaby by'iki gihe ni bizagukange. Kibaby murakundana man kikakwereka ko umubiri mo fresh, urumva nyine nawe ukajya muri mood cyarangiza ku Umuganga wenyine wawe ukiza ni umuganga umwe, kandi uwo muganga dushobora kuba twicaranye. Aho ngaho se hari undi muntu? Wapi, nta wundi, nawe nyine ibaze uwo muganga twicaranye. Urwaye umutima? Iyo ujya kwa muganga se? Kandi umuganga twicaranye aha ngaha, nta wundi muganga wawe ukiza. Gusa umutima ukurya gute buriya? Uwo mutima ukuntu ndya, uwo mutima utuma ndara nasinziriye. Gutera cyane se, ukubitamo imisonga? Sha, ugutera cyane wuzuyemo imisonga sha. Nutabona uwo muganga, ahubwo umanza nzanapfa cyangwa nkiyahura. Ntabwo wakwiyahura, ahubwo wazashaka undi muti ukajya kwa muganga. Nta wundi muti rero, umuganga ni wowe, muganga ni wowe. Bigenda gute? Kandi umuti w'uwo mutima ni urukundo rwawe. Urasinze? Umunsi uzamuha. Izi nzoga umaze kunywa zagusindishije? Oya. None? Hasi kuta nawe somaho gakeya. Oya, ndasoma ntasi, ibintu uri kuvuga urumva biri kujyana? Birimo birajyana. Gute? Gute bitajyana se wowe? Ngo kurwara, ngo umuganga, ngo wowe, ngo Niwe ufite umuti. Ndumva Tu bidahura. Umuti wama ni LOVE, LOVE ni umuti wama. Asize inzoga bagushiremo ibiki? Nta kintu bashyizemo, kuko n'ubundi nsanzwe nzinywa, yaba ari Amstel ndayinywa, yaba ari no liqueur nsanzwe nyinywa, ntabwo ari ibintu bidasanzwe kuri njyewe. Ndumva sinzi pe. Kuri iki bidasanzwe? Nyine njye sindi gusobanukirwa neza. Ariko urabizi, no kuva kera twigana, urabizi ko Imana aragukundaga tu, ariko nkabura ukuntu mbikubwira. Si byari bya friend. This is the right time. Ariko twigana wari inshuti yanjye, nkufata nka brother, si urumva? Kandi na n'ubu ngubu niko bikimeze tu. Niko bikimeze. Noneho ibyo byo Mfata nka kumfata brother nka wanjye. brother wawe cyangwa ubucuti busanzwe, ibyo reka tubivemo. Ndashaka kuba honey wanjye. Can you be my honey? Ase wasinze ibiki? Ntabwo nigeze nsinda, baby. Nose si wowe nirirwa mbwira ko mfite boyfriend? Uwo mu boyfriend wawe mureke. Ayi, ntabwo byavamo. Ikibazo rero, niwanga kunkunda nziyahura, niwanga kunkunda nziyahura, kuko ndakureba nkakubonamo ishusho y'umukobwa wazambyarira abana mu gihe Ubundi kizaza. nahereye kare nkubwira ko ibi bintu uri kunywa sinzi icyo bagushiremo. Ubwo bivuze ko urimo uranga kumeza love. Sha, mfite boyfriend, kandi niba ari byo wari umpamagariye, wihangane kandi umbabarire, ntabwo byakunda. Mfite boyfriend kandi ndamukunda cyane, kandi uzabona undi muganga ukuvura, sibyo? Bye. Please, uragiye se? Ubwo ugiye gutyo ase? Ubwo ugiye gutyo, baby? Ubwo se umbwiye iki? Oh shit. Gifite nyine undi mugabo ku ruhande n'iki, ugasanga kirakumereye nabi. Ariko Njye man- nanze kubyinjiramo fresh, ariko kara kababy mbamo kabirimo, ariko wapi man, nzakubita akaguru ke ntabireba. Kamubwire rero nk'iniga yanjye. Eh. Subizi ko nari mfite umubaby twakundanaga se? Subizi ibyankoreye se? Aha. Umwanzuro nafashe nanjye ni iki? Ni ukunyotesha nyine nkikomereza, nta kintu. Sibyo bamubwira za kintu ubundi uba ugomba kotesha, kuko uriya mubebe ni mwiza pe, ntarebe ubona ari icyo abaye se. Kandi na kiriya kibebe, dore kesi ahubwo gishaka kuzazana, kiba kimbwira ngo nyereke mu rugo man, nyine ngo kizaze bahari, ngo kizaze bahari. Azamwereka iwanyu, nta gahunda Kandi umufite niba mu ngiye mana. mfite gahunda yo gukocora gutya agahita akomeza, kurumva cyaba kindaburije. Ko mbona amasaha yagiye man, reka Si wowe dutegure wabiteye se? tugende man. Nyine Tegure nabi. tugende, kuko None- ndabona amasaha yagiye, ariko urabimbwira neza groba. Nyine ukuntu oya nari birenze, kuko cyamaye gahunda y'uko ku cyumweru kizagaruka. Ku cyumweru kizaza? Eh, kizaza. Nzabutora. Gaswe. Nzabutora, dore. Ntari man, ntari buzahagere. Ahubwo se man, ibiceri turakoresha niwe urabineza to, kuko nyine mbi ndabimuhaye ngatege nyine, ubwo urumva ni ishazo. Eh, ntari nyine, wenda ahita mbigukoma nitugera hano home. Reka nitegure nyine ducamo kasa. Nizere ko utazanyamba man, itegure ngewe nanjye reka ngure akantu hano kuri butike, mpite nsanga usoje, duhite tugenda, sibyo? Poa, nabirenze. Sawa sawa, ndaje. Asante mutaka, sawa. Bose umeze ute se, ko mbona ujya utishimye? Sha, wa mwana, ntabwo wabimenya ibibazo bimbayeho. Genze gute se? Uzi ibintu bimbayeho? Si wa mukobwa nahamagaye ngo aze ansange hariya? Eh, ibintu nankoreye. Nabonaga ari uwa danger. Kuba wa danger ibyo nta kintu bimbwiye, najya mwaka urukundo, ariko ibintu ankoreye ni agahomamunwa. Ararukwimye se? Sha, byihorere. Hasi bose, ubundi abakobwa bagusteresa gute? Hano ntiwabonye ba bakobwa bahari barakora igitanu cyawe? Nese Taha unezerewe. Kuri igicucu wa bitanu b'indaya bigurisha bahwanye n'uw'umutima wanjye wakunze. Sha boss, sorry, ntabwo nagira ngo mubabaze, ariko uriya niba yakwanze komeza uhatirize man, azemera. Sha, byihorere. Arambwira ati ntabwo byavamo, ngo afite ngo niba ngo boyfriend wanyereka, ariko ku kabuga nahita nkohereza ikuzimu. Ese boss, kamubwira icya mbere, nabonye uri umujama wa danger kandi ufite n'amafaranga biragaragara, umukobwa akunanira gute? Sha, wakicecekeye ubusa, ubona hananiye sana. Reka nigendere mwana, wowe urimo uransimuza umbaza n'ibintu byinshi. Uva se boss, hako ntanabikugiramo babishatse. Se bebe, urumva wenda bigenza gute? None uri kuguhamagara. Sinzi, ubwo ni abashuti banjye bohereza ama SMS. Banza yumve nyine, reba igihe naguhereye, ni ukuri ndumva nameze neza tu. So urabona byabiranga? Gusa nyine ntabwo meze fresh cyane. Hasi umuntu hari icyo batwaye ahangaha, ntareba iryaho, nta kibazo tu. Oya, sorry, ahangaha ni nko ku gasozi tu. Ku gasozi kahe se ahangaha, ko nta kibazo kirimo? Aha ni njyewe uri mu rugo njyenyine. Nta kibazo wazi. Wende se uri buze? Ese uru rugo urubamo wenyine? Nyine ntago ndubamo njyenyine, ariko muteye nyine tu, nta muntu uri buze, bose nabagiye bebe, n'ukuri nyizera, sibyo? Ntabwo byabera ahangaha. Ese wakwizera, wabyemeye basi? None se ahandi habaye iki? Ahandi mu cyumba? Urumva ushaka ko tujya mu cyumba? Ahangaha ni nko ku gasozi bebe, byombi. Urimo gute se ubu? Njyewe uriya man turaziranye, ese n'agahungu bateretana ndakazi nta nakakubwira. Ahubwo ngo niko wanyereka, niko nshaka. Ese si ubizi nyine, ni uduceri nyine nkabijyamo fresh. Angahe ushaka? Eh? Angahe? Wowe twavugana, niba ufite gahunda ntahita nkutamo. Ako gahunda nahita nkazimiza neza bikarangira. Wowe rero kamwereka ukuntu tugiye kubigenza, sibyo? Fata phone nyine, muhe nomero zanjye uze kunyandikira, undi wowe Wasanga ungiriye akamaro sha. Akaguha. Nzi ko abaseriveri benshi baba ari imbwa, ariko wasanga wowe ubinkoreye. Oya, nabibonye wama n'akazi hano n'ubundi. Uzi gahunda iciyemo? Ehe. N'ubundi hano n'ubundi baduhemba urusenda. Ngiye gukora hoteli y'inyenyeri 3. Watuba manager. Abantu Ukoze iyo gahunda igacamo, uriya mwana nkamwegukana, icyo byansaba cyose nakiguha. Wowe rero kamwereke, dore nomero yanjye ni iyi, uze kunyandikira. Dore phone nari nyise zaraka umuriro, urumva? Witwa Argent? Je nitwa Kiyo. Kiyo, narebe. Ibindi ubwo turaza kugira gute kubivugana. Sawa. Sawa boss, ariko nyine gerageza wishime. Oya, nta kundi, ndagenda ndwara n'aka karikeri nkanywa n'undi kanze no gushiramo. Nanjye reka njye mu kazi, ariko ubwo agahinda wenda. Uhita ubikurikirana nyine, uhita unyandikira. Ntaribi. Asa kuvuga agasozi kahe aha, nta kibazo. Mbese ahangaha? Si ukuvuga ko imfunguzo zose zifite ngo bafunze. Yego. Hari izo batwaye bagiye, si urumva baza bagafungura. Oya, nta kibazo. Ase nose uranga kumera bezo aha muri salo basi ubu ngubu? Ase wakinjira. Hasi ninde uri bwinjire? Ngo na rimwe gahe. Nakoresha uru rugo rubamo tugende. Okay. Yeah. Acu. Akijya kurishera ku rugo bebe. Sibyo? Jya kurishera ku rugo. Nase ni wowe. Tuvangaha. Nshaka ko tuba. Tuva aha. Nshaka ko tuguma. Oya, engaho noneho kumumenye nawe. Oya nanone. None. Kwambaye neza nukuri. Merci. Kote bebe. Ariko icara muhagurutse. Bebe. Rwose. Sibyo kutishimye. Kutishimye. Ndumva mfite ubwoba. Ufite ubwoba bw'iki? Bebe, ufite ubwoba bw'iki? Biriya ni ibintu tutana. Wumvise isare byari birenze. Ababaye? Ababaye? Oya. Nose ufite ubwoba bw'iki? Supersim. Ndumva mfite ubwoba gutyo gusa. Nyine ubwoba bw'iki? Ase ntacyo. Ase mbwira. Twongere? Ese ufite ubwoba bw'iki? Bebe, ufite ubwoba bw'iki? Oya ntacyo, tubireke. Tubireke. Ukabikira ubwoba, sibyo? Ukabikira ubwoba. Gira ubwoba ndakunda. Sibyo? Yego, nanjye. Ariko ntongere kugira ubwoba. Sawa? Aho kanaye. Simperekeza. Nta kibazo ndaperekeza ariko ndaza kugukumbura. Nawe ndagukunda. Saa sante ngo haguruka mwerekeze nabi. Man, ibyo nakubwiraga. Wa mubebe narotesheje man, byari bineza we. Byafu ariko nyine icyo nashakaga cyararangiye, buriya byarangiriye hariya. Siko nawe rero Nta bintu byinshi, nta bintu by'imikino. Niba nyine byari biriya byararangiye. urampete yaragwaye. Ako nyine kaba kagaragaza ngo karankunda n'iki n'iki kandi ntabwo byavamo. Nyine ni hariya ngiye guhita musiba muri mind yanjye na ndiru twakinaga zose zihita zirangira. Ntabwo umukunda we nawe. Akareka sinari nabikubwiye. None Iki reka kintu nashakaga nkwereke. kwari ugukubita bikarangira. Urumva? Nimumara kurangizanya nanjye uzampe nambaze noteshe wa kintu. Wanjye kumanza se. Mu rugo baba baje se. Sibakoreye uwari we ntari. Ninde waba ushaka akanya ko homo batari buzera? Mwe karibu bana. Ntaribi karibu wanjye. Mwiriwe. Ere, nawe neza. Aho ubundi wowe. Yo, Sha nanjye nari ndi mu bagenda. Uhise ucomoka se? Bandeka ncomoke nyine ubwo tuzasubira sibyo? Ah, ntaribi. Turi kumwe na Haribi papa. Asante. Baby Mr. Shameze neza ntari. Wese umeze ute? Meze neza. Kuje utambwiye se? Ese hari icyo hari icyo bitwaye? Oya biragitwaye ubusa ugasanga ntahari. So ni ubwa mbere nje ntakubwiye. Ariko uyu munsi nyine bari kumbwira ko ugiye kuza. Si ibintu byumvikana se? Si ibintu byumvikana kuba bari kumbwira ko ugiye kuza. Uri kureba gutyo. Ndi kureba nabi se? So ndabona aje nabi atari nk'ibisanzwe. Oya, shameze neza nabi ikaze tu. Impamvu ni uko waje utambwiye nyine tu. Kuko Aho nta mukapo twari turi kumwe, ari gahunda twari dufitanye ubwo. Ariko ça va, turaza kuvugana kuri phone, ntabirenze. Wese ko utishima? Muzaniye inkuru, niba igushimisha ntabwo si kubabaza, ntabwo mbizi. Biranshimisha bitewe n'uburyo uyimbwiye, iranambabaza nanone bitewe n'uburyo uyimbwiye. So ntacyo umbwira, twumva ibyo ari byo. Ese ko mbona utari sérieux, man, bite? Undi utari sérieux? Ko nawe wagira ngo wisize insenda. Oya, ko nawe niko wanyakiriye tu. Ese uko nakwakiriye? Nitwaye uburyo wanyakiriye. Uko nakwakiriye niko ugomba kubigenza. None? Kwakire nabi? Sha, nabi cyane. Ok, ntacyo, jya muri firigo, jya muri firigo ufate icyo ushaka nareba. Ese wabaye iki? Nta kibazo mfite. Ese kuri kumbwira ngo ndi kukwakira nabi? Ngaho reka nkubwire ikinzanye. Banza ujye muri firigo, ntacyo, harimo n'imbuto, zifata. Ntacyo nshaka gufata, ikinzanye ni kimwe. Ndakumva. Nyine nacyo kukubwira ko ntwite. Ngo? Niko tumva, ndatwite. Ugeze ute? Ese niko utumva, ndatwite. Ariko twite guhaga nyine biri aho, twite kuguhaza nyine byoroheje nyine biri aho ngaho. Baby, ntwite guhaga kubera iki? Nyine we mbwira ibintu uri gushaka Ntwite inda kumbwira. yawe. Inda yande? Yawe. Njyewe? Njyewe inda yanjye njyewe? Wowe. Akugira ubwenge cyangwa? Niwe uri kumbwira gutyo? Njyewe umunota umwe notesheje niwe wahita umbwira ngo naguteye inda? Ko se kuki muhinduka gutyo? Umunota umwe wonyine notesheje niwe wahita umbwira ngo naguteye inda? Uziko nta soni ugira. Ubundi uri sérieux ibintu uri kumbwira cyangwa ntabwo uri sérieux? Ntabwo nashaka no gukina nawe. Mwese uri kuvuga ngo iki? Sérieux, ndi kukubwira. Nyine uri kumbwira ngo iki? Ndatwite kandi ntwite inda yawe. Ari nicyo cyari kikuzanye. Ibwiriza uhita ucaho mubona urenga, kuko njyewe man, ibintu byo kurira ntabwo ari byo twe tuba dukeneye, sibyo? Ntabwo ari njye njyenyine utera inda. Niba wanagiye ukabyisetingamo ukumva nyine bigomba kuba siko bigomba kuba, ihangane witahire rero, sibyo? Ni ibintu byoroshye kandi ntugorane, ça va? Wigorana. Niba ushaka no kurira, basi jya kurira iwanyu. Ntabwo nemeye ko munsi by'umunsi wose niretse. Urumva, ibintu nk'ibyo ngibyo uri kunyibwirisha njye ntabwo mbikeneye habe namba, sibyo? Ugenda unsibe mu mutwe wawe. Nari ngize n'amahirwe uraje, ubundi nari napanze ko birangira njye nawe. Ugenda unsibe mu mutwe wawe, ibintu bigende neza nyine, ça va? Urasoje? Ndasoje, ntarebe, kandi ibyo mubwiye nta kindi ngomba kurenzaho. Umva nkubwire. Mbwira, ndacyafite byinshi byo kuba ndacyafite mbwira nabi kandi umbwire no kurenga. Ubaye imbwa mu maso yanjye.